nubona idini runaka ryarashinze imbizi ryaragabye amashami mu gihugu hose rifite abayoboke basaga ibihumbi ntuzagire ngo nuko byatangiye haba hari amateka y'urugendo rurerure n'inzira z'inzitare ryanyuzemo ngo ribe rigeze aho turibona none hari uduce tumwe na tumwe usanga hari idini runaka ryahashinze imizi ku buryo hafi y'abahatuye bose usanga babahuje idini n'imyemerere nanje bajyaga bambwira ngo ushobora kugira hitwe igitwe muri ruhango ku munsi w'isabato isarika abayaha gutsinda kuko ngo abahakorera ibikorwa by'ubucuruzi bose ye ukagera no kubahatuye hafi ya bose n'abadivantisti umunsi wa karindwi ntibakora ku isabato umubare munini n'abadakora ku isabato kandi koko bikunze kuvugwa cyane ko bigoranye kuvuga abadivantisti umunsi wa karindwi ngo wibagirwe gitwe ngo birajyana ntibyasigana ariko subundi aka gace kabaye igicumbi cy'abadivantisti ni gace ki kandi bahashinze imizi bate ngiye impamvu igihe.com yafashe urugendo rutari ruto ikerekeza muri ako gace kabumbatiye amateka atangaje kugira ngo twishirire amatsiko twese abasaza babaye muri gitwe imyaka myinshi bakaba abapasiteri bo mu badivantisti umunsi wa karindwi bari mu kiruhuko cy'izabukuru Muze Kayonga na Muze Matias nibo badusangariye maze badusangiza ayo mateka Itorero ryatangiye hano mu gihumbi cya 1918 ritangizwa n'umubwiriza butumwa wari umusirikare mu ngabo z'Ababiligi igihe bashakaga Ababiligi bashaka gukura abadaje mu Rwanda igihe ingabo zazigeze mu misiyoni y'abaprotestanti kirinda ho kukibuye abadaje nibo bari abamisiyoneri bataye misiyoni barahunga uwo Derove ahashinga itorero ntabwo yakomeje mu ntambara y'abadaje n'ababirigi ahubwo ya hanze itorero aho ngaho kuko abadaje bari bamaze guhunga batsinzwe abwiriza ubutumwa aho ngaho kirinda abubwiriza abari abayoboke b'itorero ry'abaprotestanti barimwo Mose Segatwa barimwo Lazaro Miruho n'abandi bamaze kwakira ubutumwa bw'abadivantisiti abwiririza aho ngaho intambara irangiye y'ababirigi n'abadage abamisiyoneri b'abaprotestanti bagaruka mu kigo cyabo baza kwaka ikigo cyabo kuko nibo bari barashinze cyangwa barahanze misiyoni y'abaprotestanti ikirinda biba ngombwa rero yuko bava ikirinda Derove ava ikirinda akajya gushaka aho ashinga itorero nibwo yaje ahinguka igitwe wari umusozi w'ibihuru n'amashyamba ubwazana nabo babwiriza butumwa bamwe yaramaze kubwiriza ubutumwa barimwo nyine abona ababwiye babiri n'abandi ntibuka bamaze kugera igitwe batangira guca umuganda wo gushaka aho bazubaka Derove ajya I Nyanza gusaba ikibanza umwami amuha gitwe araza barubaka icyo gihe bubakishaga ibiti ntabwo byari ibiti nk'ibi by'inturusu cyangwa byari ibiti bya kimeza by'ishyamba byarimwo iminyinya imiyonza n'ibindi arubaka yubakana nabo bubakisha ibiti batangira kubwiriza ubutumwa umusozi wa Murama n'umusozi wa Joma bashaka abayoboke itoro nguko uko ryageze igitwe ubutumwa buba busakaye hari hakikije igitwe niho hari hadatuwe cyari igisozi kidatuwe nta muntu wari ugituyeho ariko I Murama n'Ijoma hari hari abaturage icyo yatumaga bava kuri igitwe bakajya kubwiriza ubutumwa Ijoma ni Murama ubwo nyine batangiye kubwiriza ubutumwa abayoboke bamwe baraza b'abadivantisiti batangira noneho n'uburyo bwo kwigisha amashuri bigisha amashuri yo gusoma no kwandika ababimenye rero babafasha gushaka
abandi nabo bakwigisha nubwo ndetse batangije ishuri muri 2021 mu gihe cy'umwaka wa 2021 batangiza ishuri ryo kwigisha nyine aho kwigisha gusoma no kwandika abamaze kumenya no kwandika kumenya gusoma no kwandika nubwo bakaje kwigisha abandi nuko ubutumwa bwageze muri aka karere uwo wari umuserikare Dorove amaze kugeza ubutumwa kuri Gitwe nabandi bari bavanyeyo ikirinda ntabwo barekeye aho ngaho ahubwo bashatse no kubwiriza ubutumwa no mu bindi birere ubwo uwo Dorove kuko inkuru yageze iwabo bohereza abandi bamisiyoneri bo kumufasha umwe yagiye ku mugonero kuri ngoma ku Kibuye ndajya mu Rwankeri wagiye ku mugonero amwitaga bwana metere wagiye mu Rwankeri itwaga Munyeri bwana Munyeri nubabwiriza ubutumwa muri ibyo birere nyamara rero icyo nshaka kubabwira nuko ubutumwa bamaze kugera hano abantu bakabwakira ntabwo ngo baburekera aha ngaha kuri Gitwe gusa ahubwo bakwire no mu misozi hirya no hino nibo bagenda babwiriza ubutumwa kandi n'ibyo bwiriza butumwa ku byerekeranye n'amajyambere bigishaga abaturage gusoma kwandika bakabigisha n'ibindi bita temperance uburyo bwo kwirinda no kwifata neza n'isuku n'imirire abantu bagira amajyambere gutyo aho bubata urusengero rwarundi bubakishije ibiti bajyaga basengeramo bagasakarisha imikorogoto ibikorogoto by'ibifunzo n'ibyatsi naho ubu hitwa muri Collège Advanced de Gitwe niho urusengero rwubatswe ubwo rero urusengero rumaze kubakwa nyine bamaze kubona abitabiriye ubutumwa bwabo bari bavuye muri ya misozi ikikije ariyo Joma na Murama nibwo batangiye no gutangira noneho no kwigisha gusoma no kwandika n'ubu ngubu aho ngaho hari itorero hari urusengero rw'Abadivanisi b'umunsi wa karindwi niho rwari rwubatswe kugeza muri iyi myaka ya vuba aha ngaha babonye rutagendanye n'igihe barukuraho ariko ubu bazarubasubiza baritegura kongera kurubaka uyu munsi nka idihe.com twabagendeye tubasurira ahatangiriye itorero ry'Abadivantisi umunsi wa karindwi mu Rwanda ni muri Igitwe mu karere ka Ruhango ubu ngubu aha duhagaze niho hari hubatse urusengero umuntu yavuga ko ari urwa mbere rwari rwubatswe rugezweho rwubatswe n'abamisiyoneri bafatanyije n'abari bamaze kuba abayoboke b'Abadivantisi umunsi wa karindwi hanyuma bararwubaka ruba ahangaha ubu ngubu hari Collège Advanced de Gitwe ni nyuma y'uko urwa mbere rwari rwubakishije ibyatsi hanyuma bakaza kurwimurira ahangaha ku bufatanye bw'abari bamaze kuba abayoboke n'abamisiyoneri batangije idini y'Abadivantisi umunsi wa karindwi aya mateka rero aracyahari ahangaha muri Collège Advanced de Gitwe niho urusengero rwari rushinze nyuma mbere y'uko rwimukira aho ruri ubu ngubu hateranira Abadivantisi umunsi wa karindwi hano i Gitwe aho tumenye ubwenge twasanze itorero ririmo abayoboke ririmo abakirisito twasanze nasanze itorero rifite abakirisito baza gusenga ku isabato ku buryo nanjye nazaga gusenga nzanye n'abaturage n'ababyeyi ndi umwana mutoya ariko abakirisito bari barabonetse aho ngaho basenga biga nta dini rindi ryari riri hafi aho ngaho Igitwe idini ya mbere y'abagatolika yari ahitwa imuyunzwe i Nyanza i Kabgayi niho ayo madini yari ari abayoboke b'ayo madini nabo bakeya b'iryo dini ry'abagatolika bakeya bajyaga bajya ku maparuwasi yabo kandi hari kure kuva aha ngaha ujye Muyunzwe ni kure kuva aha ngaha ujye Nyanza urabona ni kure hari intera ndende noneho abadivantisti bamaze gushinga itorero hafi aho ngaho abenshi bitabira kwinjira muri iryo torero kuko niryo ryari ribari hafi bamaze kwiyongera abakristo b'Abadivantisti bamaze kwiyongera noneho bakoze inyubako babumbye amatafari barayatwika bubaka amashuri bubaka isengero ndetse bubaka n'amazu
y'abamisiyoneri n'abakozi kubyiterambere rero amajyambere yarahageze abaturage barajijuka biga gusoma no kwandika ndetse bahashyize n'ivuriro bajyaga bita dispenseri abaturage bakajya baza kwivuza batagombye kujya I Nyanza n'Ikirinda amajyambere rero yakomeje kwiyongera kuko nababwiye yuko batangiye kwigisha gusoma no kwandika ntabwo ari ibyo byagumyeho gusa ahubwo bateye imbere bigisha imyaka itatu ibanza imyaka itandatu imyaka munani imyaka cumi n'ibiri ariyo bita imanite ubu ngubu niho bigeze barajijutse nkuko nababwiye biga gukora biga uburyo bwo kubaho mu buryo bwiza bafata ingo zabo neza bafata imibiri yabo neza bisukura ubuzima bwateye imbere amajyambere ariyongera nahageze mu 1995 hafi na 8 gutyo niho naje kwiga amashuri yisumbuye kuko andi nayigaga aho ngaho nyine mu Kabagari navugaga wabonaga biriho biza abaturage batangiye kujijuka mbese hari hatangiye kuza umucyo batangiye kujijuka batangiye kuko ari bagiye b'abaganga bari batangiye kubafasha abazungu bari baje ba misiyoneri nabo batangira kubashyiramo abigisha batari bamwe nabo batangira guhinga nk'uko babwiye bazanaga imyaka ngo ize kugurirwa hano amafaranga avuyemo rero bagatangira bakayikenuza batangira kubaka amazu menshi wabonaga ameze neza acakaje amatebura mu kigo cy'ibindi byari bisanzwe by'ibyatsi bya kera byose urabona ko hari amiliyoni yariho iza bikaba ari byiza abaturage bari bamaze kuba bajijutse abasivili mbese bajijutse kubera nyine kubera abamisiyoneri baga bari hano hari abana bacu bavukiraga ahangaha kuba baga bafite abana nyine bakuru wasangaga baza ugasanga bariho barigana uko abazungu bavuga uko bagenda ugasanga hari ihinduka rikomeye cyane ku babyeyi bose bazengurutse inahangaha wasangaga ari ibintu byiza cyane ukabona hari ikiriho gihinduka ukwica uko hari hameze mbere cyane cyane nk'uwabaga yaravukiye Gitwe akabona uko hari hameze bya bihuru byabaga biraho uko abazungu baje batema ishyamba noneho ukabona ukuntu bariho agenda basiviriza bisiviriza mu bintu n'ibindi usanga ni byiza ubu byari bimaze kuba byiza kuko nkatwe twari tuye mu myaka yo hejuru twasabaga imirimo hano nta kubera ababyeyi babagara abakene noneho nk'amatafari yubatse amazu atari amwe ahangaha Gitwe nayo twabaga twagiye kumva ipfiriya mu mibande ihari tukabumba noneho bakubaka abaturage nabo bakaza ikindi cyiza cyane uko iyo mirimo yakorerwaga ahangaha yose kubaka nayo matafari mvuze byose byakorwaga n'abaturage noneho aya mafaranga avuyemo niyo barihiraga abana bo mu mujyi abana bino bize bari benshi cyane kubera ko ababyeyi bakoraga hano bigatuma amafaranga bavanye mu byo byose barihira abana babo nk'uko mugenzi wanjye ababwiye indi myaka bahinze nanone kuko ino harira cyane Gitwe bahinze imyaka yeze bakayishyira bakayizana hano kurihira abana b'abana babo mu ishuri ababaga bagiye muri dorutwari cyangwa se kurihira ishuri ubwaryo nuko amafaranga akagenda bakayakurikira ikindi kibuga asanga Gitwe ahazengurutse hose hirya no hakuno hose harubatse amazu meza agaragara abana babo barize abandi ukabona bambaye neza ukabona n'abantu mbese ukabona n'abantu sivirize abaga nyine biruhije ariko twarigaga kubera twebwe erega hano byari byoroshye kuko abo bazungu baje bahise bazana n'abamisiyoneri abamisiyoneri ngabo rero bahita nanone bagira uburyo banegose bakabona abarimu kuko nk'icyo gihe twatangiye aho twigaga mu gifaransa gusa ndetse twiga n'igiswahili ibyo byose tukabyiga tukaba dufite abazungu baje babigenewe
bakatwigisha gafaransa n'ubu musaza w'ubu ngubu aruriyo ari baga cyangwa ndi ndagenewe kwivuga havuze igifaransa wakumva ari atari cyakure cyane kuko byo batwishye babituteyemo bituma tugenda tukibyibuka n'ubu ubwo rero baratwigishaga ugasanga icyo cyo gukiraho nyuma kisa naho cyaba cyanyuranye n'icyo gato nuko mwa ari iki kingeza cyatangiye kuza bituma bihindukaho gato mu buryo tutakize cyane tutakigaga ngo tugikoreshe cyane kwari kukiga nkubiga irindi somo rindi ariko atari cyane nkuko ngo bimeze haje andi madini abacuruza cyangwa kugira ibyo bakora ku isabato ababishaka basanga abo ngabo babikora abatabikora akabagiye gusenga Imana umubare munini ni abadakora ku isabato bari mwinshi n'abantu badakora ku isabato nubwo byatangiye benshi batemera iyo myizerere n'imisi itandukanye niyo bari bamenyereye dore ko bari barayiyobotse abandi babitaga bahirika byaje kurangira benshi bo muri aka gace bayiyobotse ndetse n'umwami Rudahigwa ngo hari ubwo yajyaga vinyanza akaza kubasura akanyurwa n'isuku ndetse n'inyifato yabo naho byahereye abadivanisti bahashinga imizi maze n'ibikorwa by'iterambere bigatangira kuhaza nuko gitwe wari umusozi w'ibihuru n'amashyamba igahinduka umujyi wo mu cyaro abari bamaze abasobanukirwaga bavuye muri iyo misengere abatari basobanukirwaga bayigumyemo ariko buhoro buhoro uko barushagaho kujijuka ni nako barushagaho gusobanukirwa numvise yuko nko ku munsi wa gatanu uri wa gatandatu ari wa gatanu abakoraga cyangwa babaga baje hari ubwo babaga babazi inka bakabaha ngo bakajyana inyama iwabo noneho umuntu yavuga itwe agiye nko mu misozi bakaba ati bariya ni abahirika ubwo bavuyeho bahiritse ngo babagaga inka bakabaha inyama bakazitahana ariko atari ku isabato turi nko ku wa gatandatu ababaga wenda ari abakozi baje gukora aho ngaho bakabaga bakabaha bakajyana inka babaga rero abo bamisiyoneri babaga baraziguze mu giturage baravuga bati bariya ni abahirika bahirike niko nabyumvise sinabibonye sinabikoze ngombe nabisobanura rero bagumyaga kwiyongera babyariramo baza no kwigiramo byatuye niho bagiye insengero ziyongera bati ubwo kwigiraga hano rero abantu bava hari hakurya ni kure naho nimuhashyire urusengero ku buhanda naho nimuhashyire urusengero aho bazajya bigira n'ahandi hirya gutyo no kuzamukiriya mu nkomero hose bakagenda bahashyira insengero noho ubwo bitangira kuza neza birebeka neza abantu bariho bagwira biga ndetse ugasanga n'abantu sivilize bameze neza kuko hirya no hino hose ugasanga babyishije isuku barameshe neza bambaye neza ikimenyimenye kugira ngo bumve isuku bari bafite ibyo nk'uko amatesi yababwiye ati hari ibyo nanjye numvaga nanjye ibyo twumvaga umuzungu wari aho umwe yari umwe n'umuhigi akaba agakundana na Rudahigwa wari umwami noneho rero undi munsi abantu baragiye mu ishyamba iba ari impongo iba ari imwe muri ibyo isa naho igiye kumerera nabi umwami umuzungu aba yayirashe amaze kuyirasa rero aba arayishe bituma noneho rero bagira ubutoni bagakundana hano haba habaye ishuri baba barangije ishuri umwami akahaza bari barabaye inshuti ze akahaza kubareba akaza mbese bakanezerana nuko urabona ukuntu bifashe bari bazi kwambara neza twenda twiza twimyeri kera bakenyeraga ubukwe bwawe kwari ugukenyera bari batarambara amapantaro bagakenyera bakizihirwa aho ngaho mu makuru natwe twumva ngo umwami aravuga ati yewe ati mbaye umukene naba umuhirika rwose aho uburika ryavuye mwari yumvise naba umuhirika kuki kuko ari ukuntu bifashe ukuntu ikinyabupfura bafite ukuntu bambaye ukuntu bitonze ati abantu barasirimutse rwose amadini no abana neza hari abaporotesitanti hari abadeperi hari abadivantisiti hari abagatolika babana neza